I don't want peace. I want problems always. I don't want peace. I want problems always. Ako kiriya cyohe cy'umugabo nka buriya kinaye mu buriri, kijyayo kitanamaye yo guhaha. Nuko yebwa se, uri kureba iki mwaho ngaho? Nuko ye ziba aho ngaho, kareba iwanyu hashya. Ibyo ndeba se namaze, ibyo ndeba birakureba? Iyo ndebyera ubundi se uba wamariye iki? Ndareba abandi, ariko mana yanjye ntagorwa, ariko mana yanjye ibintu biba byagoranye nyine. Umugabo njya mu kazi se, akazi nyine ndakajya mu wundi se, kurya gusa bikarara binsurira gusa, ubundi se ubwo umariye iki? Hasi mada, kuri sakuza imbere y'umuryango yanjye habaye iki? Umva, nshinguka wa kagore. Yarabishinzeho. Nagukubita, nagukubita, ibyo byose bigaturumukamo bikagwa hariya. Ngankubita. Ariko wowe ubyukiye umuntu ujya Eee, uburayi bwawe. Reka mbanze mbwire uno mugore, itonde nawe kararuganye, reka mbanze. Umva. Itonde ariko. Utatanzamukana. Itonde nyine. Nakuzwebeka. Itonde. Reka n'uburaya bwe bafite. Reka mbanze nkubwire, ubu rero urumva wabyimbye, ejo bundi urongowe, rero wabyimbye wuzuye ijipo, rero igipangu wacyuzuye niko. Ejo bundi wagize amahirwe ushakwa n'akagabo nako k'agakanishi, nyoko ntabwo yari yarakurambiwe aho yagiye gutanga nimero zawe mu kiliziya ngo hazagire ukujyana. Imyaka 40 ntiwari uyigize, ariko rero nawe Ariko nawe unshinze. wari warakabije. Niko ntise ubwo aranshinga ingamba ziki nyine yagiye gutanga Ubona ko bafite mu buraya bwawe uri guhenyereza abagore. Yemwe. Ariko nawe ubu ngubu Reka mbanze nkubwire. Ubwo niba ugiye gukurikiraho Oya, ujya uzajya umuhengera. Ariko zabazibikara wa Umuntu ufite amafutigo ni uko amera. Ariko reka mbanze Ubwo nkubwire. buryo bitangiye gute? Ubu- Niba mama wanjye yatanze nimero, bitwaye iki? Niko uyu nguyu, reka nkubwire, inzobe ufite arayifite, reba, reba isura ye, wagira ngo yoga vidange akisiga siraje. Ariko afite ikibuno kundusha, reba ino nyasha. Ubu ngubu inzobe zizagukoraho, usigaye ugira irari kurusha iry'amasazi cyangwa amasake. N'abakwaye, ariko abagore mwashatswe muransetsa. Iyo murya mugahaga rero mukanyuraho mwabyimbye mwuzuye umuhanda nk'aho ari ikamyo zipanze majerwa cyangwa se amaduzeni y'amakaye mashyashya. Umva. No, Umva nkubwire. ntunshinge Umva nkubwire. Oroha, Kera oroha. kera utararya Oroha ibyo se. nagutekeye. Genda, oroha. Utararya ibyo Oroha. nagutekeye. Wari ufite n'aka Ah, kabiri. Oya mubiri, ariko ni njye uba wahashye, teka si ibyo wahashye, si njye uba wahashye. Biva mu mbaraga zande? Imbaraga zanjye nyine mba Zanjye nakoze. zo kubiteka. Nakwa ye washaka n'umukozi akabiteka. Ah, Ariko rero muvuge gake, ngiye kwiryamira, uzi n'afezi z'umuryango wanyu. Ariko madako numva washyushye cyane kurusha ipasi itwika imyenda, urumva ukuntu washyushye nk'aho uri gaze inshyashyara, dore ko gisa nk'uko kirabura nka cagi y'umukara, kirabura nka cagi nshyashya. Ntabwo umugore aravuga kurusha inuza, akamera nk'ibati bakandagiyeho. Nta n'isoni, karavuga n'uburaya bwawe, nta n'urusoni n'urutwe rubi. Ako bya bigore byagiyera, ariko mbega icyana kivuye muri dushe, amabuno, amataye, oh ewe shakira aryoshye nk'insambaza z'indundi kabisa. Yewe sha, ni umureti, afite inzobe nziza, ni umureti, yasa nk'umureti, ni nk'umuhondo wo mwiki. Ubwo se cya kigore ntabwo kinyumvisha ra, ajya kongera nihera ijisho. Bose. Ntabwo wari wambonye koko? Ntabwo nari nakubonye. Gusa Ikosa mwaha ngaha si iwawe, urabizi. Mundi uhagaze hano uhamara iki? Mundi uri umujura kandi wa musore we, njyewe mbona utoroshye. Ahubwo mvira imbere y'umuryango, ndabona ibyawe ntazi, ushobora kuba wibasi gusa. Ariko urambona kiriya kigore ngo kiramenaho amazi si ubundi ngewe nari ngiye gukora iki? Ariko ubu umuntu azajya ahura n'umwaku mu gitondo w'umugore abyuka amushingiriye, ageze na nimugoroba akiwirirwa na koko. Shamana nyagasani. I want problems always. Ubu. Se ntabwo ubona ko mvuye muri dushe? Abandi bava muri dushe n'imyenda se? Ese umuntu Kandi narakubwiye ngo uburaya bwawe buzagukuraho. Uburaya se umbonye? Ntabwo Kugira mvuye ngo muri sinabirebaga hariya bakumenaho amazi. Wagiye abanza uhagarare hano ubwire neza uburyo Ako bajya koroshye. kukumenaho amazi. Ese kumenaho amazi si ibisanzwe? Wenda nta birthday yanjye y'uyu munsi. Happy birthday uvuka uno munsi. Arukiraho nakuboneye umuti. Nkawe uri kumbaza iki? Wakingutseho. Ako wagiye woroha. Hagarara. Kandi ndakujwe Hagarara. iburu. Hagarara. Ako se hako wowe nturi gatumwa mbese urapfugiranye kugira ngo bitagenda bitera? Ubu uri safe, ngagenda aho ushaka. Wirirwa ubunze iyo nindi yawe nk'aho ari mituweli mu baturage. Uno munsi ndaguhamije, turareba ikintu uri bubunze. Ye, ariko narashatse icyana narateruye, ariko mara.